wese baramurasa agapfa iyo determinasiyo yonyine uragenda yahura na bya bikoresho yahura na bya koranabuhanga yahura n'iki cyose ahasigaye nawe bakavuga bati oke hano ni iwacu dufite kurwanira ibyo ntabwo mufite murwanira muri abacanshuro yewe harimo n'abacanshuro mu gihugu cyabo nka Tshekedi perezida ntakiwewe Yes, twongeye kubaha ikaze tubakunze amari TV nizere ko mumeze neza cyane aho muri hose. Tuba tuje mu makuru yo kwa 29 z'ukwezi kwa gatatu 2024 hano muri studio za amari TV. Ibintu babiteguye neza cyane. Tuba twamaze kubitegura nako tubaha ikaze abataramwese mudukurikiye muri hirya na hino. Abara udukije mu Rwanda hanze y'u Rwanda ndetse by'umwerekano bari mu bihugu nka za Australia bari mu bihugu bya Asia bari mu bihugu nka America Decide America Dinoro bari mu bihugu nk'ibyo mu Buraya mwese tubabwira ngo mukomere cyane nako tubakangurira gukora joining niyo muri kubona kabuto ka joining muri kandi ho kugira ngo mujye mwibonera amakuru y'umuryeri cyangwa se amakuru rwose atari hivumbi aho ngayo hakanzira ikintu cy'ambere gufasha bigufasha kwita winjira mu muryango wa Mars TV bityo nawe ukaba umwe mu banyamuryango abantu bakoze join bake cyane turashaka kugira ngo umubare wiyongere mukore join muri benshi ni wowe bifite inyungu kuko bizajya bituma ubona amakuru bikoroheye kandi ubabona bwambe na mbere ahita kugira mu buryo bworoshye cyane ikindi aho ngaho kuri join nyine ni naho rwose umuntu yavuga ko ushaka kuba umunyamuryango wa Mars TV ni huca bikahita bikorohera ari abantu rero batarakora subscribe namwe tubabwira ngo mukore subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kuba byiza cyane abantu namwe nifuza kujya kuri groupe nakabuza mutwandikire hano kuri iyo nimero muri kubona kuri screen yanyu ubundi nakabuza tubashyire muri groupe nize ariko rero muramutse neza ibice byose aho mugiye muhereye hose umunsi turi ku munsi wa gatanu weekend buri bayatangiye ngo hari abashuti banjye benshi batangiye kumpa invitation ngo tuze kujya gusohokera ahantu bita muri Madrand rwose Madrand iherereye hari Nyamata nizere ko rero abaturamu bose ari Nyamata mukunze kujya gusohokera muri Madrand paka so rero twize muri update zo ku uyu munsi wa 29 update zigiye kugaruka murasaza bwa Congo aho rwose ibintu bikomeje kuba bikomeye cyane aho M23 ikomeje kwesa imihigo aho abarwanyi ba FDC ndetse n'abambari babo bose bakomeje kumirwa cyane bavuga bati mbese ibi ni ibiki ibi rwose ko ari ubwa mbere tubibonye turaza no kugira ikiganiro kivuga cyane kubijyanye n'abantu basore bakomeje kwirunda muri Congo yaba ari aba blackout yaba ari aba sadek yaba ari n'abaki mbese kuki bakomeje kuza kubwisha ibya biri guterwa n'iki ese Congo yaba ari ikiryo buri wese ashobora kurya bitamugoye cyangwa hari indi mpamvu yindi ibyihishe inyuma zimwe mu ngingo tugarukaho nuko ejo kuwa 28 rwose igoma ngo haguye ibisasu bikomeye cyane hago bisasu kora butaka maze abantu bagumishwa abandi barikanga bagira bati intambara iratangiye muri Goma kuko buri gihe cyose Goma haba akaduruvayo umwe ahita batekereza ko ari M23 ishobora kuba ije gukomboa ihisemu ya Goma ariko ntago ariko wayimeza keshi na keshi usanga abantu banavuga ko M23 rwose nta gahunda ifite yo kujya gufata Goma mu buryo bworoshye ibyo turaza kubigarukaho rero aho Koneyi nanga nawe yamenye amabanga rwose avuga ko ari ku mutima dore ko yashyize hanze secret zose bafite ariko mu by'ukuri zigamije kubijyanye no kuvuga ibyo bagiye gukora n'ibikorwa bafite mu bihe biri imbere aya makuru rero reka tuyatangirire ejo ku munsi wa kane igoma ngo haguye ibisasu bikomeye cyane haguye ibisasu biremereye cyane aho rwose ngabaza rendo bari bateje akavuyo basubiranamo n'abafadese maze bituma nyine barasa na barasa ibibombe bigwa aho ngaho mu mujyi wa Goma
abantu baguye imishwaro abandi barataka baragira bati naga ibintu byoroshye rwose ishobora kuba ari intambara no itangiye mu buryo bweruye nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza winjiriye neza aho na kesi bibikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama ku bundi busobanuro bahamagara cyangwa ubandikire 0780634 Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose siporo n'ubuzima ndasubiramo siporo n'ubuzima Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito hari za mashini zikoreshwa muri gimu yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga bagira ibikoresho byo kogana bagira imipira nka basketball football tennis n'indi myinshi cyane bagira imidari bagira ibikombe mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo yemwe bigo by'amashuri za club yabizaba kratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788 4-3-2-5 ikindi nuko umunama yejo umugabo witwa Bahati umwe muzi rwose lasto umwe muzi bigize kubika bagira bati Bahati yapfuye ariko mu byukuri urabona kababibitse bashobora kuba barabeshyaga kuko Bahati nyine yagaragaye kandi mwabonye ko ari maryeri ameze neza abantu babaje bati mbese niba muvuga ko twabeshyaga ko Bahati atarashwe ati kuki yatinze kugaragara in fact mu bigaragara nuko Bahati ashobora kuko kuba yarashweho yaraswaho bityo wenda akaba yaremba cyane akagira wenda uburwayi buturutse kuba yarashweho akafata nk'igihe naka cyo kuvurwa kuko murabona kwa mugani yatinze kongera kugaragara ariko ku munsi w'ejo yaragaragaye kandi yaragaragaye rwose ameze neza rero abibeshyaga ko yaba arapfuye cyangwa se ko yarashwe nyine akahita apfa bashobora kuba kwari ukwikina rwose kwari ukwikina gusa we na mugenzi we na mugenzi we muzi cyane nawe bavuga ko bapfanye ubona wundi ni Coneri Castro Castro rwose kugeza n'ubunguwe nagerageje kugaragara mu ruhame niba kiriho rero koko nawe nakabuza muzajya kubona mubona agaragaye mu ruhame dore ko abantu benshi bavuga bagiye bavuga ko rwose ngo bishobora kuba ari ibinyoma ngo ko nawe ashobora kuba ari ariko nawamenye reka tuye ko Castro nawe azabonekana wamenya udono ariko kandi niba napfuye nabyo ni ibintu bibaho kuko murabizi ko mu rugamba nyine isasu naguriro banura hari abavandimwe benshi ari kuduhamagara rero ku murongo wa telefone ariko nago turagize iyo cyo kubitaba reka tubanze tubageze amakuru uko ateye so rero ku munsi wejo ubwo nyine habaga inama hanga za kiwanja ngo M23 yagaragaje AFC muri rusange yagaragaje ubunararibonye dore ko bavuze ko bagiye gukuraho ubuyobozi bwa Tshekedi paka Kinshasa ibi rero wakibaza impamvu noho beruye bakavuga bati tugiye kurwana mu paka Kinshasa rwose bya gahunda yo kuvuga ngo ni Goma gusa ngo ngaho ngo ni NORD KIVU gusa ngo ni Eastern DRC cyangwa se ngo ni ura murongo wa Fleuve Congo naga ariko bemeza ahubwo gahundi hari niyo kurwana paka Kinshasa reka dusome ino nkuru aho rwose ngo M23 igeze kiwanje ku 28 ngo yatangaje amagambo ateye ubwoba cyane ngo byatumye Tshekedi na wapanika agira byinshi agenda akora bitari ngombwa reka turebe uko ino nkuru ibivuga
Ejo ku munsi wa 28 kuwa kane hari kuwa kane Koneye Nanga uyoboye AFC yavuze akari ku mutima ahishura ibice bigiye kwamburwa ingabo za Tshekedi birimo nka Kivu ya Majepfo. Ati ihuriro ry'imitwe ya politike harimo M23 wabiteguye kuvana ubutegetsi bwa Perezida Félix Tshisekedi mu minsi ya vuba cyane. Nibyatangajwe kuri uyu wa kane tariki ya 28 bitangajwe n'umuhuza bikorwa w'ihuriro ry'imitwe ya politike n'irya gisirikare rya Fleuve Congo AFC. Umuyobozi wayo ariwe Koneye Nanga wigeze kuyobora komisiyo ishinzwe gutegura amatora mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko we na bagenzi be biteguye kuvanaho ubutegetsi bwa Perezida Félix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu minsi mike iri imbere. Avuga kandi ko ihuriro ryabo ribabajwe n'umutekano muke ukomeje kuzamba mu burasirazuba bwa Congo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ahanini mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo na Ituri. Aho yagaragaje ko ingaruka z'umutekano muke zituma abaturage banyagwa ibyabo ndetse abandi bakaburira ubuzima. Yagize ati aho gukemura ibibazo leta ya Félix Tshisekedi yahisemo gucagaguramo ibice abanyekongo ashingiye ku moko aha intebe ivanguramoko inzara ubujura no gusahura imitungo y'abaturage kwica abanyepolitiki no gukoresha ubutabera nabi yahisemo guhisha amakosa maze ababirundurira byose ibaye byose muri Congo akabishyira kuri Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Yakomeje agira ati mu minsi iri imbere tuzafata Goma, Kivu zombi, Grand Orientale, Equateur, Katanga, Kasai, Bandundu, Congo Centrale n'umurwa mukuru Kinshasa. Tuzahagera kugira ngo dushyireho ubutegetsi bw'igihugu kubera ko turi mu karengane. Ibi biganiro byabereye ikiwanja muri teritwari ya Rucuro mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru byari n'ibiganiro byitabiriwe n'abandi bayobozi bo hejuru bagize iri huriro rya FC barimo Betra Bishimwa n'abandi. FC yashinjwe ahagana mu mwaka wa 2023 uri gushira kwishinga byabereye i Nairobi mu gihugu cya Kenya. Ibi biganiro FC yabikoresheje mu gihe kuri uyu wa gatatu w'iki cyumweru turimo i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari habereye ibiganiro by'abagize akanama gashinzwe umutekano ku isi w'abibumbye mu muryango w'abibumbye. Muri ibyo biganiro by'i New York abarimo Bitu Keita intumwa idasanzwe y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye muri EDC bavuze ko M23 irimo kwiyubaka cyane ndetse ko kandi ikomeje gufata ibice byinshi bitigize baho kuva kera. Ngayo nguko ikintu twavuga nuko rero ejo mwiranama nyine yabereye kiwanja inama ubuyobozi bwa FC bwagiranye n'abaturage yabereye kiwanja nago gize hagaragaramo Sultan Makenga. Ahubwo mu kimbo cyo kugira ngo Sultan Makenga ajyeyo yoherejeyo intumwa yagiye imuhagarariye uwo na wundi ni Koneri Nzenze ne wagiye mu kimbo cye. Koneri Nzenze akabashinzwe ubutasi. Ejo na none ku 28 reka tubibutse ko ingabo za SADC zizwi gufasha igisirikare cya Leta ya Congo zarashweho bikomeye zizotswa ikibatsi cy'umuriro aho rwose babarasheho bikomeye cyane byari bisasu biteye ubwoba kuko imodoka barimo yose yarashwanyaguritse. Babashwanyaguje imodoka yabo rero aho rwose ngo bari batezwa mbushi na M23 maze irabarasa bose barapfa. Abatarapfuye muri abo ngabo bahindutse za casualty bakaba bari mu bitaro igoma. Ingabo za SADC zizwi gufasha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu kurwanya M23 zakubiswe n'ikibazo cy'umuriro wa M23 mu ntambara iri kubera mu ntara Kivu y'Amajyaruguru muri burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Amakuru mashyashya y'imirwano ahamya ko ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa zarwanye na M23 ku munsi w'ejo maze SADC ihomberamo cyane aho rwose ngo yarashwe imodoka yabo ihinduka ubushwanyu gusa ihinduka rwose ihinduka umuyonga. Ngo iyi rero barashwe ku buryo abasirikare bose bari mu iyo modoka
bivugwa ko baba barahatakarije ubuzima ndetse n'uwabashije kurohoka akaba ari abaye kajoriti akaba ari kwa muganga. Amakuru atakiri ibanga rero dukesha abanyamakuru bacu nuko abarwanyi M23 bifashishije imbunda zo mu bwoko bugezweho nka za mashini gani maze barasa imodoka y'ingabo za Sadeke. Imodoka abarwanyi ba Sadeke bagendagamo kuri uwa kare tariki 28 maze bose barahashirira koko. Rero imodoka amafoto yaragaragara murabona ko rwose imodoka yahindutse ubushwanyu aho rwose abasore bayirasheho namaze kwirasaho birangira neza neza abarwanyi ba Sadeke batakaje. Ni nyuma y'iyo operation mutwe mu 23 wahisemo kwigarura ibindi bice birimo Gasanteri ya Kitso iherereye mu birometero bike n'umujyi wa Sake ikaba nayo ibarizwa mu territoire ya Masisi. Ni mu gihe kugeza n'ubu ngo ingabo z'uwo mutwe wa M23 zikigenzura n'ubundi ibice biri strategique muri groupe ya Kamuronza ani mu duce dukikije Sake no muri territoire ya Masisi. Ngayo nguko umuntu ashobora kwibaza ni kuki M23 ikomeje rwose gusa nkaho iberekira umujyi wa Goma abandi bakagira bati kuberekira umujyi wa Goma ariko kandi bakomeza kugenda bafata ibindi bice birye na hino muri za territoire zitandukanye. Ati ni imwe mu buryo buri strategique buzatuma bakomboa inchi yote mu gihe gito cyane. Umuntu akongera kwibaza ati se nuko iki Sadeke ikomeje kuwahombera nuko iki Sadeke yize n'umutwe udasanzwe kubera iki Sadeke bafashe nk'igisirikare cya hatari ariyo ikomeje gusebera mwa kino gihugu cya Congo ikomeje gusebwa na M23 rwose igisirikare kiri gushaka amahoro kiri guharanira amahoro maze bakabarasaka kahava kandi mu by'ukuri batabarusha ibikoresho batabarusha experience kuko ibi ni ibisirikare by'igihugu icyo kintu mukomeze mu kibuke cyane. Ngo rero ejo none ku murwa mukuru wa Kinshasa hashyizweho uburyo bushyashya umurwa mukuru wa Kinshasa ugiye kuzajya urindwa aho rwose Tshekedi yongeye gushora akayabo k'amafaranga atari make cyane maze agura za drone zigezweho cyane za drone zigezweho zigiye kuzaza zicunga umutekano mu mujyi wa Kinshasa. Ngo rero izi drone bivugwa ko rwose yazikwe mu gihugu cy'Ubushinwa aho izi drone zigiye kuzaza zifashishwa mu kugenzura umujyi wa Kinshasa. Nibyo twose tubabwira ko bimwe mu magambo Corneille Nanga yatangaje ngo ya byahise bituma uyu mugabo nawe panika akaba atangiye gushaka ubwirinzi budasanzwe ngo hafashwe izindi ngamba zo kurinda umutekano ku murwa mukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nibyatangajwe kuri uyu wa kane tariki 28 bitangajwe na komiseri mukuru wa polisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo avuga ko ukurikije umutekano muke ukomeje kuzamba mu bice bigize umurwa mukuru wa Kinshasa polisi igiye kuzajya ikora amarondo mu ijoro ikoresheje indege noya gira abapilote izo ndege zo mu bwoko bwa drone nyine. Komiseri mukuru wa polisi avuga ko kandi ko umutekano muke ahari nduterwa n'abajura ndetse no mu buryo bwa politiki aho akesha na kesha usanga bikanga M23 akishobora kuba yorohereje abasirikare bayo mu buryo bwa rwihishwa kugira ngo bajye mura mujyi wa Goma. Akomeza avuga ko kandi amaronda azakorwa impande zose haba ku mihanda ndetse no mu bindi bice bigize Kinshasa. Ibyo abivuze mu gihe ubutegetsi bw'i Kinshasa bushinze ishyaka rya PPRD kuba abayoboke baryo barimo kuyoboka ku bwishihuriro ry'imitwe ya gisirikare irimo nka Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nanga wongeye gutangaza ubundi buryo bushya agiye gukoresha bwo gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Félix Tshisekedi. Kimweho umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya PPRD ya Joseph Kabila bwana Fred Nakambere yahakanye ibyo leta ya Kinshasa iri kumushinza avuga ko bari kuyoboka AFC ku bwishi ariko kandi asobanura ko ari kimwe nk'uko hari abo mu ishyaka riri ku butegetsi bashobora kugenda bakarivamo. Akurundi ruhande Janet Ruladezire Kabila akuriye foundation ya papa we la Désiré Kabila Foundation ari mu bari gushinzwe gutera inkunga umutwe M23 urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibi biri mu byatumye umwuka mu bukomeza ndetse akaba yarakurikiranyweho inzego z'umutekano bivuga ko yanafunzweho then
n'ibikoresho bye byakorerwaga aho ngaho nyine mu foundation harimo nka za machine barabitwara barabyiba barabitwara birimo za computer n'imindi byinshi cyane bigiye bitandukanye ngo ingabo za FDC n'abazifasha ku Rwanda bakomeje kubabarira mu ntambara irimo guca ibintu mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Aha ngaha ni imirwano ikomeje kurangwa mu bice bya Nyiragongo aho rwose bakomeje gukubitwa ikibatsi cy'umuriro ariko bakaba abakiri gukanyakanya baranze neza ku giving up. Ibintu wavuga ko biterwa n'iki? Ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo n'abayifasha ku Rwanda bakomeje kubabarira mu ntambara irimo kubera mu bice bitandukanye byo muri Goma ya Kamuronza ndetse no muri Nyiragongo ngo munarakivu y'Amajyaruguru imirwano yabaye ejo kwa 28. Amakuru mashya yongeye kuvuga ko ibintu bikomeje kumera nabi kandi bigakomeza no guhindagurika buri mwanya. Aya makuru avuga ko ibisasu biremereye biri mu byatewe mu birindiro by'ingabo za FDC biri ahitwa Macha na Mahutsa bigasobanurwa ko ibi bisasu byatewe n'ingabo z'umutwe wa M23 zari zirahitwa Vunano ni kudusozi turi hejuru ya Sake. Aya makuru kandi avuga ko ibirindiro by'ingabo ya za leta ibirindiro by'ingabo za leta ya Mahutsa ko barimo ingabo zivanze harimo niza Sadeke FDC FD ndetse na Bazarendo ngo na mubare w'abaguye muri icyo gitero cyagabwe kubirindiro wugize ugaragara ariko bivugwa ko hapfuye beshi cyane nk'uko amakuru yakesha Radio Kapi rwose ngemvetra usemi bombe yarangije bapfa kubwishi cyane. Intambara yabaye kuri uyu wa kane yari remereye mu gihe yavugwa ko hari ibimodoka by'ingabo za Sadeke byarashweho biraturika byose birashya. Ibi byabaye no mu gihe kuwa gatanu kuwa gatatu umunsi ushira kuwa kane nabwo warabaye imirwano ikomeye cyane maze muvento yongeye kwigarurira uduce tujya dutandukanye urundi rugamba rwari rwari mu bice urundi rugamba rwari rwabereye mu bice bya Mubambiro Kiloche ndetse no mu duce twa Rutobogo no muri no kuri antenne zitatu kuri trois antennes. Mu gihe imirwano ikomeje gukara kandi M23 ikomeza gufata ibindi bice byo muri teritwari ya Masisi ndetse na Nyiragongo aho rwose bavuga ko nta mikino bafite bagiye kurwana ndetse kugeza Kinshasa n'ibindi bice byose bigize leta ya Congo. Reka dusoreze kwino nkuru tubone kumva ikiganiro kivuga ku bya Congo no gushora kwayo n'impamvu ikomeje gukoresha amafaranga menshi y'igihugu mu gushora kwino ntambara kandi mu bigaragara intambara yabananiye twaje tubagezeho kandi na operasiyo y'aba blackouta. Ibarura ryakozwe ku munzi z'abanyamahanga aba mu gihugu cy'u Burundi ngo riteye impungenge ndetse n'uburyo babayeho nabwo buteye impungenge. Ibi ni byatangajwe na Radio Okapi aho rwose ngo abaturage b'abanyamahanga b'impunzi mu gihugu cy'u Burundi babayeho nabi kandi ngo babayeho mu bucukike kubera ubwishi bwabo. Ana makuru dukesha Radio Kapi ivuga ko mu gihugu cy'u Burundi impunzi zifashwe nabi cyane aho ngo biteye impungenge ndetse no ku buryo igihugu cy'u Burundi UNHCR icyo ishobora kwita icyambura ubushobozi bwo kongera kuzakira impunzi ukundi. Indi operasiyo rero twabwira ni operasiyo ya wa blackouta bivugwa ko rwose hashimuswe wa blackouta bageze kuri babiri maze bajya kubabaza amwe mu makuru M23 yagiye bakora amakuru menshi cyane aho bavuze ko muri mission zabazanye ngo harimo iyo kuzajya bakoresha ikoranabuhanga ku buryo buremereye cyane birimo nko kuzajya banetraliza ama network yabo birimo nko kuzajya bakupa amarezo yabo ndetse no kunetraliza uburyo bw'itumanaho aho kandi birimo no kuzajya bakoresha amadrone kugira ngo babashe kurasa kuri M23. Ukibaza uti se ko igihe bahagereye ibintu batarabasha kubikora
mu byukuri Tshekedi baramushuka kandi bagenda bamubwira ibintu byose birimo nka technology, akumva ko ari ibintu bishyashya, akumva ko ari ibintu byiza cyangwa se bishobora kuba byisumbuye ku byo yarasanzwe afite, bityo agateganya ko bishobora kuzamufasha gutsinda urugamba. Ariko mu byukuri siko biri kugenda, ahubwo n'undi rugamba akomeje kugira gute, akomeje kurutsindwa. Ngayo nguko rero, reka dusoreza ahangaha twumve ikiganiro kivuga giti mbese Tshekedi kubera iki akomeje gutsindwa n'urugamba kandi arushoramo amafaranga menshi cyane. Ikiganiro reka tucyumve, nicyateguwe nicyakozwe na Patrick Maisha ndetse na Bwana Janvier Yuhi. Mu gikurikire ari nako tunasoza amakuru yacu. Urumva ikintu gihari, bizera abanyamahanga cyane, none bakumva yuko ibyo abanyamahanga bakoze ari byo birenze kuruta ibyabo bakwikorera cyangwa se kuruta nibyo bahanganye. Nyamara byaje kugaragara ko M23 ifite igisirikare kiri professionnel kirusha nibyo bisirikare byose bazana, byose biteranyije nibanabigezaho. Kuko intambara barwana muri iki gihe ni intambara irimo technology ihambaye. Mu kanya sinzi bavuga ngo la vie numérique, ubuzima buri digito, no ku mirwanire ni imirwanire iri digito. Kuko kugeza amagingo aya ngaya inyeshyamba, urazana drone ikayihanura, wazana sisiteme runaka ikayinetraliza. Urumva rero niba inyeshyamba ziri kuri urwo rwego, icyo bivuze ni iki? Icyo bivuze ni uko uwo wazana wese aho yaza aturutse hose, niyo yaza avuye muri Amerika, numva ngo byanze bikunze mwahangana. Ubwo naje kumenya ko banabinjirira buriya mw'ikoranabuhanga ryabo, barabinjirira bakaba babasha kubagaho ibitero by'ikoranabuhanga cyane. Urumva rero byanze bikunze ni intambara, kwirirwa ujya kuzana ngo black water, kwirirwa ujya kuzana ngo bari amerisenere bo muri Romania, abahehe bose byanze bikunze ya system bari bukoreshe n'abandi barayikoresha. Numva ngo ni balance. Noneho ikintu kibarusha rero bakabatsinda bari abaye mu venturua, bafite determination yo kuvuga ngo ababyeyi bacu bari mu nkambi, yo kuvuga ngo twarahejwe, ntago ufashwe wese baramurasa agapfa. Iyo determination yonyine iragenda yahura na bya bikoresho, yahura na rya koranabuhanga, yahura n'iki cyose, ahasigaye nabo bakavuga bati okay, hano ni iwacu dufite icyo turwanira, mwebwe ntago mufite icyo murwanira, muri abacancuro, yewe harimo n'abacancuro mu gihugu cyabo nka Tshekedi perezida, nka Chiwewe uri bujye kugura imbunda mu Burusiya cyangwa n'ahandi agakuramo komisiyo. Urumva kandi ubwo ni igihugu cyari kujya kugurira imbunda, amafaranga ari kuva muri mu isandugu ya leta ari uyiyoboye, ariko akaryamo iki komisiyo, akaryamo injawu. Urumva abo nabo ni abacancuro mu ki mu gihugu cyabo. So nuvuga ngo ntago bateze kuzatsinda urugamba, niyo batabaza bagatabaza ibyahe n'ibyahe, diplomasi zazamo, politiki zemo, ariko ku rugamba batapatikana. Ubwo bakunzi ba Maris TV twamaze kugera muri cya gice, tugomba gusesenguramo tukareba ngo ese Tshekedi uburyo ashoramo amafaranga mu mutekano mu gihugu cye, uburyo ashoramo amafaranga mu rugamba ahanganyemo n'umutwe wa M23, ese nibwo buryo bwiza, nibwo buryo rukumbi yaba yari afite bwo gushoramo umutungo w'abenegihugu, umutungo wa Congo, nibwo buryo yakagombye kuwushora? Nibyo Maisha yavugaga ati kugeza ubu ngubu bose babaye abakomisiyoneri wabo. Impamvu mbivuga kuva ku musirikari wo hasi yo kwereka ko nari abacancuro bose, kuva ku FARDC wo hasi arahura n'umwenegihugu akamucucura, ushinzwe kurinda umwenegihugu none niwe uri kumubuza amahwemo. Urumva icyo gihe uri umucancuro, baguhaye amafaranga tugeze kuwo hejuru ya wawundi mutoya, bamuhaye amafaranga yo guhemba abasirikari bato, ayariyemo komisiyo injyawuro, yego ariyemo injyawuro, abayiki
abaye umucancuro mu gihugu cye ukazamuka ukazagera kwa president wa Republika urumva so mugiye mu bindi bihugu bagukorera audit yego Kongo nta audit baye yabayita urumva buri wese abashaka ahantu byabera gatogo audit ni nabaho izagorane auditeri yaje akabona makosa yarabaye menshi nawe azashaka injyawo aricara akavuga atari kubundi ariko naba bose banje njya urubaza zimereye nabi njye wamereza nkibonera amanka miliyoni 5 z'amadolari z'najya kugura inzu mu bubirigi nkabaho neza injya urutayara akabana bayaragiza ate arayibonye so niyo mpamvu ubona n'ubutabera ntago bwakunda hano ari ruswa ingana kuriya eh kuko umucamanza ahita bakorompi uretse wende cyo navuga ubutabera bwo kurenganya bwo ntibwabura ubwo tubwita ububera no ububera urumva ubutabera ntabwo ububera bwo kurenganya urumva bwo ntibwabura ikintu kishe Kongo rero nukutizera imbaraga zabo no kubaka igihugu cyabo kubaka ubushobozi bw'igisirikare kubaka ubushobozi bwo kurandura ruswa noneho no kubaka ubutabera urumva noneho bo bumva yuko kuzana black water muri Amerika yepfo ari ufite imbaraga bahereye kuri Wagner group aya kanze tubibare gutya barabanje baravuga bati reka twohereza abasirikare muri Israel sibyo bajye mu myitozo imyitozo uhambaye abo barabohereza baragenda barangije mu gihe bamazeyo ni byiza n'abandi n'abandi n'ibindi bihugu byose byohereza abasirikare ku makosi kigezaho vuga te rero abasirikare twohereje muri Israel ubushobozi bwabo ntago turi kubwizera abo reka tuzane bari aba mercenaires bacancuro bafatanye nabo urumva kuntu bahise basuzugura igisirikare batanze amafaranga muri Israel barangije barabazana bazana nabo bahageze abayobozi ba mbere nibo batangiye kurya amasasu y'umutwe urumva ari bigeze kuza afite ibiboko mugi wa Goma yabibambye n'agapira tangije ndavaga tako iki kintu na pista hangani kibi corderete ibiki nibajya batandukana na corderete rero mbere nyibona kiriya kigabo navuze ati kumanza imyitozo bafite ku ikazera seba hereyeho bakigerayo uwo munsi cyo nakibonye kigaranye cyabaye gitya urumva nyamara yari yavuye ba mukoroneri umwe wajya guririmba bamurasha kaguru miyero angalia mungu yi bose nabo baraza ba chef de major igoma ciwe wati nyabona katugisake tujye kureba ikintu bimeze munabonane n'abasirikari banyu abandi batize turagisake kumara iki ari tugende nta kibazo bagezeyo ati mutwereke M23 uri haganaye simuzi ngo bari kure singabariya hari kabariya hari tukaba turahanga ati mukati modoka tujye bahise bambara bya bulletproof urumva bira bigabo byarahiribye byarariye bajya gukora inama mu kivera mu bubambiro bageze mu nama umutima ntago ari hamwe yase bajugunye kompora hano hejuru twabyagenda ute inama bayikoze batari kuyikora umutima uri mu mutwe arangije ati yewe tugende bageze Goma bakora inama ntago imyanzuro yasohotse barashkwanye ati mwega murajya gutunga abasirikare bacu bashire hariya twabonye Aguze ubwo bwinyaga mu biri warwanira he? Buri chef de tamajara abwira guyo bohinga bare. Sabira ko mwaje kurinda umujyi wa Goma mutaje kujya ku rugamba. Mujye mugoma kuratira ari nawo hariya mwahagwa mwashe.
abandi babyumviye kure bahayubu rero bari abayubu ba Tanzania ate murakoze kandi niyo mpamvu twababwiye ngo muze kwe twarabuze uko tubigenza wa Barundi yagezeyo rya dolari kobera ku Burundi butamenyereye amadolari nevaramubwira ati kegarke amafaranga ya mafaranga ya mahera yo mahera ari kuboneka anga ozocho yakura hehe wowe eh abo babyaye ni bene nyo Barundi ke bagende bapfe binjye mu gisirikari baje baziko baje mu mariage nicyo basinyije ari wababwira ngo mwaje mu mariage naga ari mariage cyangwa se mwishengerero mwishengerero bageze rero bari aba chef d'état major bageze mu bihugu byabo barangije baravubabwira ba president ati yewe abana bacu saho bari babarimo babarimo nta nuzagaruka murebye nabi nta nuzagaruka sibwo Congo yarebye bone ibintu birayiyobeye kavuga ati kanzane black water nawe yageze hari yarareba ati ngiyewe rero nazanywe no kurinda umujyi wa Goma ngiyewe ntago nzarenga hanga ahubwo nzajya mbapangira nimara kubapangira mujye kurwana igifaru cyo nda nta kibazo bahe nacuro tuzaba turi kureba nako tubabwiye ati hari ya turi kubabona ibi n'ibi n'ibi bafite n'imodoka bagenga ho radari rangije bageze nabarare bavuga ati wapi tereka tube twirira amafaranga hanga tuzajya ku rugamba ejo hagera tuzajya ejo bundi gutyo shuti wakunza Mars TV nago twasuza tutabageje ubutumwa bwo muri la Pet Technology Limited aho rwose aba bataramu bwana Innocent uyu ni umutaramu wabazaniye uburyo bw'ikoranabuhanga bugezweho wabazaniye machine ndetse na square z'ubwoko bwose machine nziza cyane machine zifite kalite ya mbere abazaniye ibikoresho byose rwose ku muntu ufite machine yapfuye nawe kujya kuyikoresha na amafaranga make cyane bagira ndetse na square utasanga handi bagira uburyo rero bw'ikoranabuhanga aho rwose ngo bafitiye inkuru nziza ku bantu bakeneye ibikoresho by'ikoranabuhanga kandi rwose ngo bashyizwe igorora muri la Pet Technology rero Limited niho usanga mudasobwa ndetse na square z'ubwoko bwose tubafitiye machine nziza za Dell za Lenovo za HP za MacBook ndetse n'izindi zigezweho zaba laptop cyangwa se desktop kandi zifite kalite ya mbere ngo babafasha gukora office bakanabaha machine za gufasha mu kazi no mu masomo dore ko bari kuri promotion y'amezi atatu dutanga amahugurwa kubijyanye na computer dukora shipping mu bihugu nk'Ubushinwa ndetse na Dubai tukanakora amasoko ku babyifuza haba ku giti cyabo ndetse n'ibigo byigenga bafite promotion ya top up rero aho za na machine yakoze maze ukongera amafaranga make cyane bakagwa machine shyashya udahenzwe ikindi nuko iyo bahaye umukiriya baguha amafaranga ya komisiyo cyangwa se yishimwe ari hagati y'umbi 10 ndetse na 20 ngaho nawe utambuka amazo basange hano mu mujyi aho bakorera iruhande rwo kwa Makuza ni munsi y'inyubako ya Simba ku muhanda wa KN 73 City ngo bahamagare cyangwa bandikire kuri WhatsApp ndetse ushobora kubamagara kuri telefone kuri 0781 913 963 0781 913 963 ndetse bakusha n'imbuga nkoranyambaga nka Facebook na Instagram aho hose bitwa La Pet Technology Join the Digital Life ngayo nguko rero katunasoza rushuti bakunza Mars TV twongera kubibutsa gukora subscribe muri benshi abatarakora join namwe muri mu bihugu byo hanze abashobora kubona ku kabuto ka join muga kandi maze mwinjira mu muryango mugaro wa Mars TV mu kuko ni ibintu bafite inyungu kandi bizajya biborohera kubona amakuru yose tutabashije gushyira no ku mbuga tutabashije gushyira kuri YouTube iyo winjiye mu muryango mugaro wa Mars TV bikorohera kuhita rwose ubona ayo makuru mukane join no muri benshi abantu bari mu Bushinwa abantu bari mu Australia abantu bari muri Europe mu bihugu by'Uburayi abari mu bihugu bya Amerika Canada hose mwese abashobora kubona ukabuto ka join kari ruhande rwa subscribe urabona kuri subscribe aho kabuto ka join kari ruhande rwayo muga kandi ho rero muri benshi ubundi ibintu bikomeze kuryoha gatanu kuri gatanu tukomeze tubifurize ugurukira amakuru ya Mars TV na mukanya turaza muzindi update na bwana Magashi.